twongeye kubaha ikaze mu kiganiro Karame Mubyeyi. Uyu munsi twabategura ikiganiro cyiza cyane kiza kuvuga ku byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina ku batarageza igihe, ubwo n'abana bari munsi y'imyaka 18, ku babyeyi batwite ndetse no ku babyeyi bamaze kubyara. Kandi turaza kuvuga ku byerekeranye n'ubutinganyi ndetse no kwikinisha ibyitwa masturbation mu rurimi rw'Igifaransa. Twabatumiriye rero umutumirwa impuguke mu byerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse akaba ahugukiwe n'imibonano mpuzabitsina. Reka tumuhe ikaze atwibwire. Muraho neza, nitwa Gakwaya, nkaba ndi umusexologue, pratiquement ndi umusicologue, sexologue, clinicien. Reka tukubaze ibibazo byerekeranye n'uburyo wumva imibonano mpuzabitsina. Kuri wowe nk'impuguke, imibonano mpuzabitsina ni iki? Imibonano mpuzabitsina ni uburyo bwinshi bwo kugaragariza umuntu ko umukunda wifashishije umubiri, ubwonko na roho, ndetse bikagera ubwo muza kugerera ku gitekerezo kimwe mu buryo bwo kugira ngo mugere ku gikorwa ngirana kigera ku ndunduro zinezeza buri wese kandi akishima. Urakoze cyane. Ese ni iki wabwira abadukurikiye ku buryo bwiza bwo gukora imibonano mpuzabitsina, cyane ko sosiyete yacu ifite imyumvire itandukanye? Ni gute byabasha kugerwaho kugira ngo babikore bumva bibanogeye kandi bishimye? Igikorwa cyo gutera akabariro mu buryo bwacyo bwiza ni ukugira ubwo unyura mu nzira zose zagenwe zemerera buri muntu kugera ku munezero unogeye bombi, bose bakarangiza bameze neza. Ni ukuvuga ngo kumureshya, gutuma umutima we ukwifuza, ubwonko bwawe ukifuza, ndetse hakaza kubaho cya gikorwa cyo gutera akabariro, ingingo zose zabyiteguye kandi wa muntu waramaze kumwizingiramo, kuko urukundo ni igikorwa cyo mu mutwe, kibera mu mutwe mbere ya byose. Bituruka ku kintu cyitwa santima yitwa amour, kandi santima ni ikidongi umuntu agenda azinga akizingiramo wa wundi, wamara kumwizingiramo ukagenda umwidealiza, akagenda kubera ishusho rizajya rihita ricana akanyamuneza n'ibyishimo muri wowe. Abantu bagomba kumenyerana, abantu bagomba kwigana ku nzego zose, haba uko umwe atekereza, haba ukunda abayeho, ndetse nta kubeshyana, umwe akagenda ashyirashyiramo undi, bikaba byaba ikintu gishobora kunezeza buri wese mu buryo bwiza. Naho buri wese akora ibimunejeje agahita yigurukira, agakora ibimunejeje agasigara yigurukira, asigira undi ibibazo. Ese nk'inzobere mu byerekeranye n'imitekerereze ya muntu ndetse ukaba n'impuguke mu byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina, ndagira ngo usobanurire abadukurikiye imibonano mpuzabitsina ubundi yakabaye ikorwa ite, yakabaye ikorwa ryari? Muri kiriya gikorwa nakongeraho ko nta muntu ugomba guhinduka rigide, dur, kuko iyo ubaye urushye cyangwa se umwumva ugomba gukomera ku pozisiyo yawe cyangwa se kuri principe zawe, cyangwa se kuza gushimisha undi ukora ibyo utarimo, bigutera ingorane kubera ko ntuba wirekuye. Hari za blokaje nyinshi zibaho zigatuma mushobora kutagerera kuri wa munezero no kuri ya ndunduro ibigamijwe muri cya gikorwa. Nibyo rero byitwa kwirekura, ukiyegurira mugenzi wawe iyo mwageze muri etape zo gukunda no gukunda. Kuki muri sosiyete yacu usanga dufitemo abantu bamwe bashobora gushishikarira gukora imibonano mpuzabitsina, ariko ugasanga abandi batabishishikarira? Byaba biterwa n'iki? Kundi tutwara igikorwa umuntu wese yakabaye yumva akenera mu buzima bwe bwa buri munsi. Bituruka ku buryo bwinshi. Hari ibituruka ku buzima bwa buri munsi abantu babayeho, hakaba noneho n'ibishobora guturuka ku ndwara, ndetse hakaba noneho n'ibindi bishobora guturuka kuri personality y'umuntu. Ibituruka rero mu buzima bwa buri munsi, hari abantu baba muri sosiyete babana n'abandi bantu bikundira ibyo bintu,
bakajya birirwa babaganiriza, akamutera n'ideyale y'umwana akagenda akora, cyangwa umuhungu agenda akora yumva ko ikintu cyangombwa ari ugukora icyo kintu mu buzima bwe, ugasanga yarihaye icyo bita tropisme, ugasanga uwo muntu nicyo kintu ubuzima bwe buzingiye, kuko azikorera bya bintu byo kuzakora umubonano mpuzabitsina. Bo bagakunda kenshi kurangwa no kudaha agaciro icyerekeranye n'urukundo, ahubwo kugera kuri ya ntego yo kugera ku munezero ugera ku ndunduro. Hakaba rero n'abandi baba barabitewe n'inzira z'ubuzima baba baragiye banyuramo, uko tugenda tubaho tunyura mu nzira zimwe zibabaje cyangwa zigize, ugahura n'umuntu ugasanga akwigishije ibyo bintu cyangwa arabikoresheje haba ku ngufu se cyangwa se guprofita, noneho ukazasanga muri iyo shema, muri ubu kubaho bagiye kudevelopa uburyo bwo gukora, ndetse bikazageraho bigahinduka ikintu kimeze cyo bita obsession, rimwe na rimwe iterwa n'uko uko kuntu iyo utabikoresheje ngo bagufashe, ababifitemo ubushobozi babyize ngo bagufashe gukuramo iyo shema yo kwinjiyemo, cyangwa se hakaba n'abantu rero n'ubundi ubwabo bumva ari byiza kuri uwo muntu wabo ubwabo. Tudatinze aho ngaho, hakaba rero noneho n'abandi baba barabihuriyemo n'ingorane, icyo bita za trauma, zikababuza nabo nibo batabishishikarira, zikababuza kumva babikeneye. Abo rero akenshi bituruka nko kuri ku matrauma cyangwa se n'indwara nk'izo bita za vaginisme na dyspareunie. Vaginisme ibanza ni icyo bita indwara ikunda iyo umuntu anabitekereje haba contraction musculaire, ku buryo hatashobora kubaho cya gikorwa cyinjira mu mibonano mpuzabitsina wa wundi ngirana uganisha ku ndunduro. Hakaba rero n'indi yitwa dyspareunie, yo kubikora harimo ububabare, umubabaro urengeje uhagije, bishobora guturuka ku ndwara zishobora kuba zirimo indwara zituruka ku mashampinyo, indwara zituruka ku mabakiteri, indwara zituruka ku malerji y'amaproduit, ariko ibyo ntibibana byonyine no ku mugore, kuko dyspareunie ishobora no kuba no ku muhungu, kubera ko umutwe rwa rwungano rutera akabariro narwo hari igihe rufatwa rukara rwagira alerji, rukamererwa nabi, umuntu agakora cya gikorwa ababara. Muri dyspareunie nanone cyane cyane nko ku badamu hari igihe bishobora no guturuka ku cyerekeranye no ku buhehere budahagije n'ibindi bijyana, urumva ibyo bintu byose bikaba bigabanya gushikarira gukora umubonano mpuzabitsina. Hari abagira icyo bita za tumeurs hypophysaires caractérisées par des symptômes dus à une synthèse excessive de prolactine. Donc iyo tumeur hypophysaire nayo igabanya bwa bushake n'amadefisite y'amatestostérone. Akaba rero n'imiti, hari imiti igabanya icyo bita beta adrenergique. Ibindi rero bikunda kugaruka mu kugabanya ubukana no gushishikarira ntuza, hariho abantu b'abagabo akenshi bakunda guhangayikwa no kutabasha kunezeza mugenzi wabo. Ibyo bikunda guca intege abantu benshi. Byerekeye rero no kutifuzanya, hari igihe bigenda bigabanuka bitewe n'uko abantu bagenda babana n'uko bagenda basuzumanya, ugasanga umuntu agenda undi amugabanyukamo cyane. Babyita hyper-désir sexuel, no kuvuga ngo hypo, no kuvuga ngo gakeya cyane. Hakaba n'abagira hyper-désir y'undi muntu yo kwifuza wamubona. Albert, reka noneho tugere kuri cya gice cy'aba badamu batwite, usanga bafite ibibazo byinshi cyane mu mibiri yabo. Nk'impuguke muri ibi bintu, nagira ngo utubwire se ku mugore utwite imibonano mpuzabitsina ni iki? Ese dufashe gutanga image yagutse kuri iki gikorwa mu gihe umuntu yaba atwite. Bwa bushake nabwo biterwa n'umugore ku wundi, ndetse n'uko asanzwe igitsina cyangwa se n'uko akiganirijwe, ariko ubundi iyo ufite bonne configuration ugomba nawe kwirekura, ukumva ko umwana afite ukuntu aba ari protege, umwana afite
nawe abyifuza ko wishima ndetse wowe n'uwawe muri cya gikorwa mukurikije inama nta na danje n'imwe ishobora kubaho. Ibyo numva abasaje femme, aba-infirmier, aba-gynécologue babibaganiriza ndetse no mu nshingano zabo zo kubibaganiriza. Twe dukora ku cyerekeranye n'aho byagiye umuntu atakibishaka, mu madeprime, mu manguwase ndetse no mu bindi byinshi bituma hatabaho ya connectivité iturutse mu mutwe, ko byose nyine bibihera mu mutwe bikazarangiza habayeho amakomande aturutse mu bwonko, mu cyiciro cy'imitekerereze, icyiciro cy'imitekerereze kigatanga dekomande zizatuma bya bivumbikisho byitegura bikakora bibafasha ko mujya mu byishimo nta kababaro, nta mubabaro, nta n'ubwoba, nta n'impungenge. Iyo bibaye ndetse usibye n'aka kanyamuneza gasohora icyo bita za ocytocine, noneho za ocytocine wamugora akamererwa neza, umubiri wose akagira plaisir, nta nubwo ari we wenyine bifasha na wa mwana, kubera ko iyo umubyeyi amerewe neza bimutera akanyamuneza. Nta kintu kirushaho kongera kumusubiza ubumuntu, kuko we akenshi uko agenda atakaza forume, uko agenda agaburira umwana, agenda agira impinduka nyinshi ku mubiri, hagenda hamukoramo icyo bita changement image ye muri representation mentale, bigenda bigabanya icyo bita estime. Ni ukuvuga ngo ariko iyo wongeye noneho uwo mufasha we mukongera mwereka ko umukeneye, umwifuza, unamukeneye kuri ruriya rwego, nawe ntupfiremo, birabafasha mwese. Urakoze cyane. Reka noneho unadusobanurire se ni gute umubyeyi utwite yakabaye akora imibonano mpuzabitsina, akayikora noneho mu buryo yumva afite sécurité cyangwa se yizeye umutekano w'uko ntacyo byahungabanya ku mwana. Hari ibihembwe bimwe na bimwe aba arimo kurwana n'ubuzima, igihembwe cya nyuma akenshi biba bisa nkaho bikomeye. N'icya mbere hari igihe wa mudamu abura bwa bushake, abura ya volonté, kandi urumva cya gikorwa kibera mu mutwe, umuntu utamerewe neza, kuruka, kugira ingorane zose no gucika intege z'umubiri. Ibyo bintu byose bigenda bigira icyo bigabanya ku cyerekeye no kuba yagira désir ndetse no kugira ubushake, noneho ugasanga yabikoze bishobora kuzamutera icyo bita trauma ya wa mubonano mpuzabitsina, kuko kubikora umerewe nabi kubera ko mugenzi wawe yabyifuje nabyo sibyo. Hakaba rero n'abagabo nyine nabo bitera ubwoba, akavuga ati ukajya umwana batishwishuje ntazica umwana. Ubundi grossesse igira ibihembwe bitatu by'amezi atatu. Ya mbere nyine nk'uko nababwiye, haba harimo ibibazo bikomeye y'ukuntu umuntu amererwa, ukuntu umudamu utwite cyangwa umutegarugori utwite aba amerewe, cyane cyane imisemburo irimo kumuberamo, imihindagurikire y'umubiri ndetse n'imihindagurikire cyane mu mutwe igenda inatakaza na ropere, kuko yari asanzwe afite image ye bwite, yaba yaribeshye yaba atibeshye, igenda ihinduka. Icyo gihe rero cy'amezi ya mbere ntabwo biba bimeze neza, kuko nibwo nyine iyo mihindagurikire igenda imutera ibibazo. Noneho mu gihembwe cya kabiri ibintu biba yatangiye kumenyera, umubiri watangiye kugenda gahoro gahoro. So ni ukuvuga ngo ni igihembwe cya kabiri cy'andi mezi atatu yiyongera kuri ayandi, kuva kuri atatu kuva kuri ane kugera kuri atandatu aba ameze neza, haba hashobora gukorwa cya gikorwa ngirana cyo gutera akabariro. Nuti rero bigenda gute? Kuko nawe yumva amerewe neza, cyane cyane hari abadamu ndetse bigaragara ko bagize icyo bita libido, ubushake, ingufu zo kwifuza gukora wa mubonano kurusha uko bari basanzwe bawukora mu buzima, cyane cyane ko habaho iyo umuntu nk'uko navuze habaho icyo bita restructuration y'imitekerereze, akongera noneho hakagira ibyo arekura, hakaba ibyo arekura cyangwa se hakaba n'ibyo yumva noneho akeneye atanahisha. Nibyo rero dushishikariza ko umugabo undi yakugaragarije rwa rukundo bwa bushake, namwe ntimwabinegirija, kuko nyine nk'uko abaganga bibabwira, nk'uko abifiri bababwira, abasage femme, ntimukwiriye kugira ubwoba.
kuko hari accident zishobora kubaho zatuma umwana agira ikibazo baba barabahaye ko mugomba kubigenza. Nababwira ko mu gifaransa muri sexologie ikunda kuvuga ngo il n'y a rien d'excitant chez l'homme qu'une femme est excitée. Rero urumva ni ukuvuga ngo nta kintu cyiza nko kubona umudamu wanezerewe ufite umunezero kandi unifuza ko yagera kuri wa munezero uganisha ku munezero w'indunduro unogeye bombi. Kandi icyo gihe nyine mwumva ko aba bikeneye kugira ngo akomeze agaragarize urwa rukundo, agaragarizwe za ngufu z'urukundo zimugaragariza ko nuko yahindutse uko ariko kose ko wowe mwabanye, wowe mukundana, wowe wajagana wamufasha muri iyo nzira. Aba akeneye urukundo ndetse urwo rukundo rukagira na impact kuri wa mwana atwite, kuko nyine usibye nyine bya bindi mu kinyarwanda bita imisemburo nyine, ariko ari message ubundi byitwa message zigenda zigasomborotsa izindi utundi turere, noneho hakabaho akanyamuneza gakwiriye umubiri wose biciye muri cya gikorwa nyine cya gikorwa cy'urukundo, cya gikorwa ngirana kiganisha ku munezero unogeye bombi biturutse nyine muri wa mutwe. Igihembwe cya gatatu rero byo hatangiye kubaho amasosiyete ko hashobora kubaho accident zishobora gutuma umwana amererwa nabi. Gusa ariko nyine nk'uko abaganga babivuga ndetse n'ubushakashatsi bwinshi bushyashya burimo kuvuga ko nta hantu umuntu aba ari protege nko mu nda y'umubyeyi, kubera ko mu nda ni nko kuba muri sinzi niba muzi twa tuntu basigaye bakora twitwa jacuzzi abana bogeramo wagira gute, haba harimo security, ntahura na shock extérieur. Iyo shock yego nyine umuntu bisabwa delicatesse cyangwa bigasaba gahoro gahoro, kandi bigasabwa ko nyir'ubwite ari ugenda afasha mugenzi we muri iyo nzira. Ariko bwa bushake kuko gikorwa cyo kwifuza mugenzi wawe kibera mu mutwe, ndetse n'icya gikorwa ngirana kigera ku ndunduro kibera mu mutwe. We ntabwo biba bibujijwe kandi ntabwo ugomba kwimubuza. Abagabo benshi bagira ubwoba bakavuga bati wenda umwana arimo kuobserve intimite yacu, cyangwa se arakurikirana ibyo turimo, ibi ni ibiki. Umudamu akaba abyifuza, undi akasa nkaho amuhunga. Icyo gihe rero icyo navuga ni uko tugendeye ku bushakashatsi bugaragarijwe n'icyo bita déclenchement italienne, hari prostaglandine yantuza umusemburo witwa prostaglandine tuma habaho icyo bita maturité ya corps nyine tuvuga ni corps de l'utérus. Ni ukuvuga ngo rero ikaba yatuma ifunguka, ndetse biturutse kuri kwa ya relax, kwa kunezerwa. Nk'uko bizwi ko habaho icyo bita sexualité reproductive, hakaba na sexualité récréative. Umuntu yatwite twumvikane ko biba byabaye sexualité récréative, no kuruhura wa mukunzi wawe undi mukundana, ukamufasha ukamugaragariza urukundo, ukamufasha kwintegra uko ateye, ugushya ameze, kugabanya ampleur ya za inquiétude umuntu utwita abafite. Uvuga ngo ingufu ibibazo abafite bimugeraho bikagenda ugenda ubigabanya a partir y'akanyamuneza agenda ahura muri kwa kubonana n'umukunzi we n'uwo bashakanye. Nk'impuguke ndagira ngo uze kudufasha kuri iki kibazo, kuko muri sosiyete yacu ni ikibazo gikomeye. Twebwe nk'ababyazi cyangwa se abaganga usanga hari igihe tubivuga ariko ntibisobanuke cyane nk'uko mwebwe mushobora kubisobanura. Ndagira ngo uze kudufasha kumenya kubera iki ababyeyi batwite bamwe usanga rwose bashaka gukora imibonano mpuzabitsina, ukumva ubushake barabufite, ugasanga ni ibintu bumva bishimiye, ariko hakabaho ikindi gice cy'ababyeyi usanga rwose batabishaka, ndetse akumva n'umugabo adashaka kumubona, cyangwa se yabanabitekereza ugasanga bimuteje ikibazo muri we, barabihuzwe burundu. Byaba biterwa n'iki ku buzima bw'aba badamu? Umubyeyi utwite udakenera gukora imibonano mpuzabitsina, icyo namubwira ntabwo ari we nakibwira, nabwira n'uwo bashakanye.
hari uburyo bwinshi bushoboka ubwo ibyo twazabiganira kuko hari ibyo tutaganira iyo televiziyo zikunda gukurikizwa n'abana. Hari byinshi bikorwa kugira ngo umuntu areme mu wa muntu bwa bushake gahoro gahoro bihereye ku kigenda kimutera y'amablokaje. Iyo bitabaye ibibazo by'ubuzima bikurikirwa na muganga umureba, ndetse byaba na ngombwa hakaba hari n'igihe bishobora kuba bituruka ku mugabo. Urumva nyine umuntu ukimara kubyara yatangiye leta umuhawe icyo bita shite hormonale, hagabanuka bwa bushake n'amantuza, noneho umuntu akaba muri bimwe nibyo bisobanura kwa kundi umudamu yumva nta sensation, nta kindi kintu yifuza, ndetse wa mwanya ugasanga wa mwanya wose nyine witwa perine uba hagati nyine y'icyo bita pubis imbere ndetse no handi inyuma ahantu hameze nk'ari umurizo kuri coxi, iryo mubiri uri hagati baragize ikintu kimeze nka trauma bitewe n'inzira yo kubyara ndetse n'inzira izindi zikoreshwa nyine. Ibyo byose bikaza kurema muri we ikintu kimeze nka trauma. Iyo trauma iri localize, ifite linki hahandi. Iyo rero iyo niyo ikunda gutera icyo bita blocage no kuzinuka urukundo n'umuntu mpuzabitsina nyuma ya bruise ya postpartum depression. Ni ukuvuga ngo ka gahinda kabaho ku muntu kafata hafi y'ukwezi n'amezi abiri, cyangwa se bikaba byatenda bitewe n'ukuntu umuntu santé mentale isanzwe imeze. Si n'ibyo gusa kuko no guhehera kwe byagiye bigabanyuka, noneho ugasanga niho ahera no kutagira nyine kumva agira icyo yifuza. Kuri bamwe bakunda kubigira, icyo gihe rero habaho icyo bita suivi psychologique, hakabaho n'ikindi kintu bita rééducation za perine, nyine aho ngaho nyine navugaga hagati ya imbere n'inyuma kuri perine. Noneho aho icyo gihe nibwo umuntu wongera kumusubizamo, kumufasha kwisubizamo ka kanyamuneza bitewe no kurotarava no kumaramo ya source ya trauma ibimumerera nabi. Iyo rééducation rero ya perine yo yongera kugarura nyine icyo bita tonacité, yongera kugarura icyo bita twakwita kongera kugarura ubukana bwa hahandi kuri perine, sinzi ukuntu umuntu yahita. Noneho hakaba habaho ya sexualité, wa mbonano wumva wakira uzana akanyamuneza. Ikindi twavuga nuko nkuko bizwi ntabwo plaisir cyo bita orgasme ibera mu mutwe, ni kandi iba ifite byinshi ijyanye na biherekeza. Kuvuga ngo rero birakwiriye ko mu byiciro byose wa mudamu atabuzwa ayo mahirwe. Urakoze cyane Monsieur Albert. Reka noneho tugere kuri bya bibazo byacu rusange bitandukanye n'ibyo abagore batwite. Ese hashingirwa kuki havugwa ko umukobwa w'imyaka 18 cyangwa se munsi yaho wakoze imibonano mpuzabitsina aba yasambanyijwe? Ugereranije n'ibyo amategeko abivugaho usanga kenshi bakoresheje bahanwa. Kubera iki uyu mwana bavuga ko adakwiye gukora imibonano mpuzabitsina? ubundi buri muntu w'imyaka 18 yivuza kwa pediatre. Pediatre ni umuganga w'abana, nta muntu munsi y'imyaka 18 aba yagera ku kigero cy'uko haba ku physique mu mubiri, ku mubiri ntabwo aba yategurwa kugira ngo habeho kiriya gikorwa. Cyane ko kiriya gikorwa nyine ntabwo ari ibivumbikisho nyine nk'uko tubivuga nyine, ndavuga ndangagitsina, si byo byibanze. Ikibazo ni uwo muntu aba akirimo gukura, haba harimo byinshi bikirimo gukura, haba mu bwonko. Iyo bibayeho ntamenya ibyo ari byo, kuko ubundi ni igikorwa kisaba ko umuntu ari adilite
bisaba decision, bigasaba gukunda. Albert, noneho dufashe udusobanurire ku bantu bakora imibonano mpuzabitsina nabo ubwabo, ba bantu bikinisha cyangwa se masturbation mu rurimi rw'igifaransa. Ese hari icyo byangiza ku buzima bwabo? Ese ibi bintu biterwa n'iki? Aba bantu bikinisha bafashwe iki kugira ngo wenda icyo gikorwa babe bagihagarika? Ibi ngibi biterwa n'impamvu nyinshi, kuko hari abantu bagira estime d'eux-mêmes, icyizere cy'ubwabo bwite gitoya, bigatuma bagira stimulation sexuelle. Ni ukuvuga ngo we agavuga ati wenda uriya ntazanyemera, reka nkore ku buryo icyo nagomba gukora nawe nkikorana. Hakaba rero n'abandi ari nabyo baheraho, noneho ugasanga baragiye noneho bavumbuye bya bindi, bagasanga ntabwo bibanejeje nk'uko bo aho bigerezaga, kubera ko bo iyo babikora akenshi babikora kuri mesure, bazi aho bakora. N'abandi rero hari igihe ashobora kugenda akagera iyo nyine utanezerwa aho ngaho, agatangira gufata iyo nzira. Hari byinshi cyane bituma uwo muntu abigira. Rimwe rero warabikoze, hari igihe ushobora kuba abo bita des petits masturbateurs cyangwa se des grands, noneho ukazajya abikora inshuro nyinshi. Icyo gihe byatangiye kuba dependance, nuko abenshi rimwe na rimwe niyo abarangije gukora wamubonana ngirana agahita agenda akanakora na bya bintu. Ibyo rero bisaba nyine, urumva ko ni commande ziba zituruka mu mutwe, ya compulsion yo kongera kujya gukenera bya bindi, nabyo ni commande ziba zituruka mu mutwe zisaba ko wagirirwa suivi psychosexologique. Hari n'abandi bikunda yumva yakora ikimunejeje, ibyo kwinjiza undi muri we, kuko nyine twavuze ko ari ikidongi, c'est l'intégration de l'autre, ni ibintu bisentiment, agenda biza mu wundi ukamwintegra, ukagira ibyo ureka, ukagira ibyo wemera, ukamushyiraho. We rero agahitamo ko yikorera ibyo ngibyo. Ingaruka nyine ni izo zo gucika mu bantu, ni izo zo guhinduka umuntu wikunda, ndetse ni izo zo kutagira attention, kuko umuntu umeze gutyo ucika intege agahita asohoka akagenda agakora nk'ibyo ngibyo, epi birananiza, bitera byinshi. Noneho reka tujye ku kibazo cy'abandi bantu tubana nabo muri sosiyete yacu. Mbere ntabwo bavugwaga, n'imibare yabo yari mike cyane, ariko ubu uko iterambere rigenda riza, abantu bagenda bisobanukirwa bakanagaragaza abo bari bo. Ndavuga abantu bitwa abatinganyi, cyangwa se abantu bakora imibonano mpuzabitsina nabo bahuje igitsina. Aba bantu byaba biterwa n'iki? Kuki babaho muri ubu buryo bwo kumva ko yakundana, niba ari umukobwa agakundana n'umukobwa mugenzi we, niba ari umukobwa agakundana n'umuhungu mugenzi we, kandi mu buryo buri normal tuzi ko umuhungu akundana n'umukobwa, umukobwa agakundana n'umuhungu. Se aba bantu babayeho gutya bashobora kororoka? Imyororokere y'aba batinganyi yazaba iyihe? Abantu bakora imibonano mpuzabitsina nabo bahuje igitsina, ni ukuvuga ngo ni ibyo twita identité du genre. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba ubona hanze abantu bose babona ufite n'ukuntu uteye byose, ariko mu mutwe wumva uri umukobwa. Hanze hagaragara ubuhungu, ariko wumva uri umukobwa. Ni ukuvuga ngo iyo wagiye kureba undi muhungu, wowe ugenda uri couple y'umukobwa n'umuhungu. Ibyo rero bibaho, c'est pas une maladie, ni ibintu umuntu aba yaravukanye, niko umuntu aba ameze. Twebwe ntitunagira n'icyo tubivugaho kindi, niko umuntu aba ameze, nk'uko nanjye mvuka numva ndi umugabo, bigafatwa nk'uko nguko. Iyo rero agiye kubikora, bafite uburyo bwabo babikora, ubu nabyo bikabaho. Hakaba rero n'uvuka ari umukobwa ku mubiri, muri we physique, ariko psychologiquement muri we ku cyicaro cy'imitekerereze, muri we isura yifitemo mu cyicaro cy'imitekerereze ari umuhungu. Kuko habamo abahungu hakabamo n'abakobwa muri babandi muri rwa rwego rw'abakundana bahuje igitsina. Kororoka kw'aba homosexuel cyangwa se abakundana bahuje ibitsina, navuga ko bakora ama adoption, bakadopta umwana, ibihugu bimwe na bimwe byagiye bibishyiramo, cyangwa se bakaba banabwirana bati niba ushobora kuba wabyara genda
ubu noneho na medicine urimo kugenda yigira imbere, hari ibirimo gutegurwa ku buryo nabo bazabona uko bazajya babyara. Urakoze cyane Monsieur Albert ku bisobanuro utugejejeho ku byerekeranye n'imitekerereze ya muntu n'imibonano mpuzabitsina. Kiba ari ikibazo kitoroshye, abantu benshi bibaza ibintu byinshi cyane, ariko iki kiganiro ndatekereza ko kibaye igisubizo ku byo abantu bibazaga muri sosiyete ku byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina. Kandi tugusaba ko no mu kindi kiganiro nitugukenera wazongera ukabana natwe kugira ngo turusheho gufasha sosiyete kumenya no gusobanukirwa iby'ubuzima bwa muntu. Murakoze cyane rero, twari mu kiganiro Karame Mubyeyi. Reka nkurarikireho utarakora subscribe kuyikora, kandi kore like ndetse mukore share kugira ngo ibi biganiro byo kuri Karame Mubyeyi bibashe kugera ku bantu benshi, bibashe gufasha imitekerereze yabo ndetse n'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Murakoze cyane, naho mu kiganiro cy'ubutaha. Bye.